n'agaciro k'ubuzima bwawe ari wowe ufite mu maboko yawe. Mu buzima burya agaciro k'ubuzima bwacu ntidukwiye kuba kagenwa n'abandi, ahubwo burya nitwe dufite mu maboko yacu kugena agaciro k'ubuzima bwacu. Icyiciro urimo, aho waba uri hose, abo mugendana, burya nibo bazagena agaciro kawe. Kongera agaciro kawe birashoboka, bizagusaba gusa guhindura uburyo wabonaga ibintu ndetse no guhindura umwanya wari uhagazemo. Burya menya ko buri kintu cyose ukora, buri ntambwe yose utera ndetse na buri gikorwa cyose ukora nibyo bigena agaciro k'ubuzima bwawe. Ibyo ukora byose, menya ko burya biziba bitanga umusanzu w'agaciro k'ubuzima bwawe ndetse byongera n'agaciro kuri bwa buzima. Ntukemere ko abandi bantu bagena agaciro k'ubuzima bwawe, ntukemere ko amagambo y'abandi bantu ari bagenzura akanagena ibikorwa byawe, ahubwo jya umenya ko burya wowe ufite ubushobozi muri wowe bwo kwigenera ibyo ukwiye.